turabasuhuje nanone kandi twagarutse mu biganiro byacu bya buri munsi twagarutse mu makuru y'imikino nje mwumva n'ubundi ndi panda twagarutse muri transfer nanone kandi we za kipe zo mu Rwanda amakuru yo mu Rwanda turagarutse duherehe rero reka twihere muri rayoni tugaruka mu gufungura stade amahoro ku munsi wejo hashize ese byari bimeze gute muri reyo haravugwamo transfer zitandukanye uwo bita ndikuriyo pasia muzamu nawe yashyize umukono ku masezerano uwo bita kadimu ndiaye ndikuriyo pasia umurundi wakiniraga Amagaju kadimu ndiaye aba bazamu bombi noneho bazumvana na bazamu bose bafite taye igihagararo baragifite koko hazacwambaye muzamu wafatiye Amagaju turaza tugaruke n'ibindi no ku bindi yagiye akora ku makipe yagiye acamo haba mu Rwanda mu Burundi se ibyo byose turabigarukaho umukino wahuje APR na polisi gufungura stade amahoro His Excellency nyakubahwa Paul Kagame ayifungura ku mugaragaro afatanyije na perezida wa FIFA perezida wa CAF rwose mpuzamashyirahamwe y'amakipe yo muri Afurika uwo nguwo rwose yari ahari ameze neza cyane bagenda bayifungura bagenda basinya ama autograph bagenda basinyira abana batoya basinya ku mabaro basinya ku mipira ubona ni byiza cyane stade nziza stade ifite ubwatsi bwiza we stade imeze neza wagira ngo ni Burayi mushobora kumenya ko ari hano I Kigali we ntago byari byoroshye turaza kugaruka ku byaranze umukino wa polisi na APE wese umukino warumeze ute byari bimeze gute ku mpande zombi ese bari biteguye se cyangwa se match yari iri hasi yari iri hejuru ibyo turaje tubigarukeho mu kanya gato tubabwira nuko yandi ma transfer ari kuvugwa muri reyo mbega reyo ariko iyi reyo noneho iri kuvugwamo umuhisi n'umugenzi iyi reyo sport iri kuvugwamo transfer zitandukanye noneho biragarukira he abantu bari kuvuga ati Jean Fidèle hari akantu ari gutega bareyo niyo mpamvu rwose ari kugura akagura nabo bategeze bakeka akagura nabo bazi ko byarangiye uyu Jean Fidèle rwose icyo yiteze icyo ategereje abareyo icyo ateganyirije abareyo bakiyobewe ibi nibyo tugiye kugenda tugarukaho mu ngingo zacu eshatu turambura za ngingo zacu eshatu umuzamu ndikuriyo pasia muzamu rwose witwaye neza muri shampiyona y'u Rwanda umwaka ushize yarangije gushyiraho umukono ku masezerano y'imyaka ibiri muri Rayon Sports Rayon Sports ikomeje kwiyubaka noneho igeze mu izamu uwo bita Kadimu Ndiaye bari baramaze kumvikana bamaze rwose no kurangiza imbanziriza amasezerano uyu bongeyeho uwo bita Ndikuriyo Pasia ikijyanye n'izamu rwose kuri Rayon Sports umwaka ushize byari hasi cyane barashakisha hari uwo bita Patience bigeze gucaho bareba wakiniraga Bugesera byanze bahita bajya kuyu Ndikuriyo Pasia bajya kwitiranwa ariko sibitiranwa rero nawe yarangije gusinyira Rayon Sports amasezerano y'imyaka ibiri Rayon Sports ikomeje kwiyubaka ikomeje gukora transfer rwose umunsi ku wundi igenda isinyisha nyuma ya Umbolenga nyuma ya Sefu nyuma ya Rishari nyuma ya benshi bagiye basinyira Rayon Sports uyu nawe yiyongereyeho nyuma ya Bakabange n'abandi bose bagiye bashyiraho umukono ku masezerano noneho utahiwe ni muhire Kevin abafana bamwigurira hagati bikaba birarangiye
bagaba giye kujya ku ruhande rw'imbere igice cy'imbere nicyo barahita bataka muri defense bisa nkaho byarangiye sibye defense centrale mu barindi zamu ariko mu gice cyo hagati aho bita aba defense centrale babandi noneho aho ngaho hari yongeramo abandi babiri noneho Rayon Sports igice cy'inyuma cyose kibe kirangiye isigare iri gushaka ubusatirizi nta mu Rwanda ubusatirizi ntabigeze bakina muri shampiyona y'u Rwanda ahubwo irajya gushakira hanze abavugwa ni bande rero nagiye mbibabwira kenshi ndababwira ngo uyu Onana ashobora kuza gusinya Onana yakoze ibiganiro bikomeye na Rayon Sports ntibirarangira ariko nawe biravugwa ko rwose bishobora kurangira agarutse muri Rayon sibye Onana haracyavugwamo n'ubita Joachim Ojera wafashe indege rwose ava Uganda aje mu Rwanda ikipe mukanya muri bwumva sinyi naho haravuzwe nduru rwose hagati hari gukekwamo hagati ya Rayon Sports na Police ko hari ikipe imwe ajemo ni ibintu bituri guperereza cyane ibyo ngibyo icyo gihe uruhande rumwe rwa Rayon Sports urundi ruhande izo mpande nazo zishora kurara zibonye abakinnyi bashobora kuzikinira agasigara igice cy'imbere cyane cyane umwataka abataka babiri ibyo rwose Rayon Sports irabimeze neza umwaka utaha uyu muzamu rero ndi kuri yo Patient uyu yakiniye Amagaju umwaka ushize uyu yafashije Amagaju kuguma mu cyiciro cya mbere ndetse no kurangiza ku mwanya wa 8 Amagaju yarangirijeho uyu rwose yagize uruhare rukomeye cyane gutuma Amagaju amera neza Amagaju atongera gusubira mu cyiciro cya kabiri uyu ndi kuri yo Pasia ni umuzamu witwaye neza cyane agira uruhare rungana hafi 50% kwikurayo urukundo basubiyeyo bakurayo uyu ndi kuri yo Pasia rero Rayon Sports kubijyanye n'Amagaju ikuye y'abakinnyi rwose bari bayifitiye akamaro ariko n'Amagaju yakoze ubucuruzi icyo bita kugenda igurisha ikagenda ikuramo abakinnyi bayo amafaranga ibi ngibi rero byayifashije no kugera ku ntego yiyemeje kuba yagira abakinnyi bamwe igenda igurisha bakabonamo amafaranga bityo ikongera ikagura abandi badahenze ubu ni ubucuruzi rwose mu kijyanye no kugurisha muri ikipe y'Amagaju rero ni umuzamu ugiye gutanga challenge kuri uwo bita Kadimu Ndiaye uyu Kadimu Ndiaye wagiye asaba Rayon Sports ko yagaruka bakamwongerera amasezerano dore ko yari yasinye igice cya sezo cy'umwaka ushize wa sezo returu uyu yagiye asaba Rayon Sports ko yayikongera akagaruka agakinira Morera rero bagezeho baravuga ati uyu muntu bidusaba koko wamuha amahirwe akongera kuri 8 million asinya amasezerano y'imyaka ibiri kuba ari muri Rayon Sports rero agiye gutanga ibyo atigeze atanga muri Rayon rero atange ibyo yasize kuko yari agifitemo akantu akantu katumye asaba Rayon Sports ko yagaruka ku nuno agatanga bya bindi byose atayihaye ejo rero ejo habaye match ikomeye cyane yahuje ikipe ya APR na Police kuri Stade Amahoro gufungura Amahoro Stadium yari match ubona ko rwose iri hasi iri ku rwego rwo hasi cyane kuko gutambaza baro wabonaga nubwo ari ikibuga cyiza ari stade nziza ariko
urwego rwabo ruri hasi ubona se nuko batunguye bamenye mu minsi itatu yonyine n'iki cyabiteye gituma APR na polisi umukino ubona ko nta kirimo bantu bahise banavuga ati rwose zikipe zigure rwose zisubire ku isoko dore ko polisi yaraguze abakinnyi bagiye batandukanye cyane APR nayo igenda igura abakinnyi wabonaga ko igenda isimbuza buri kanya ariko ikipe baravuga ati zisubire ku isoko rwose haba kwataka yo batagira barafinda Gilbert wavuga ati abanyamahanga bari kugura bari gukora iki nubona abanyarwanda nka Gilbert barafinda n'ubundi wabatsindiraga umwaka ushize nubwo atayikunze gukinishwa uyu ni ugukomeje kubatsindira ese wavuga ati abandi baguzwe n'uno bari gukora iki ku buryo tubona match irimo igitego kimwe ku busa kuri stade Amahoro ikipe zizasohokera igihugu wapi polisi yo rwose wapi isubire ku isoko cyangwa se iza n'umutozo ufitinga mu bintu byabo mu bakinnyi baguze uzi kubazamurira urwego bagakina ariko wapi aho bita muhajiri abantu bumwe baravuga ati warakoze rwose leyo kuba utaraguze uyu mukinnyi akanigendera uyu rwose yari igihombo ngo nta kintu na kimwe wabonaga ari gukina ejo ku munsi w'ejo rwose wabonaga agenda wapi ibiro byabaye byinshi birasaba umwitozo uhambaye kugira ngo yongere agaruke wabonaga abakinnyi barakina ariko hasi baracyari hasi benshi bararemeye abenshi baravuga ati se nuko aribwo bagitangira imyitozo nacyo cyaba indi mpamvu yo gutuma izi kipe zarakinnye umukino uri hasi cyane kubera ko imyitozo ni mike ariko se nka APR igiye muri Sekafa yo izakina gute muri Sekafa izagenda se ubu ntibazayitsindirayo abantu benshi bagendaga bibaza ibintu byinshi abandi baravuga bati niko bijya byakagombye kuko izi kipe nta myitozo ihambaye tugaruke kuri Rayon Sports baravuga bati abantu babiciye baravuga ati uyu Jean Fidel uri kugura umuhisi n'umugenzi uri kugura hehe na hehe agakubita akagura abakinnyi ari gutegura iki abandi baravuga ati na amatora no kugira ngo abareyo bazamutore abandi bakavuga ati no kugira ngo yereke abareyo ko ari ibyo ari gukora kandi koko ari gukora cyane rero ari gushaka ngamajwi ibyo rero sinabura kubibabwira ariko se yashaka amajwi yakora iki ikizima nuko ari kugura kandi akagura neza ngeje Jean Fidel kude chapeau kuri we kuko ari gukora neza ari kugura umukinnyi kandi ku mwanya abandi baravuga ati izamu ryarananiranye bajye barisimbura nawo kuva kuri bakabwire baturutse muri Tanzania kuza ukagera kwa aba bagande kuza ukagera kwa aba banyamari ba kadimu byaranze babonera ibyaranze kubera iki izamu rikomeje gusimburanwa bakaburaho umuzamu rifatamo neza fitting ibyo rero bivugwa ko muri izamu bariguriyeho abakinnyi benshi kandi byanga bajya kuri kabiri bararondora baravuga ati kabiri nayo imaze kugurirwaho abakinnyi benshi kandi ari nako igenda amafaranga menshi uyu mugabo rero Jean Fidel baragira bati rwose ari kugenda agura buri umwe ariko ari kugira ngo yigarurire imitima y'abareyo kugira ngo azagire amajwi akuye kubareyo ibyo rero yabikora atabikora ariko icyo tuba twifuza twebwe nk'abandi bose n'abashaka ko shampiyoni igere itera imbere n'abareyo bandi bose icyo bifuza no kubona reyo imeze neza kurusha kumva ngo reyo bari kubikora kubera amatora cyangwa si ikindi icya mbere ni ukubona ikipe imeze neza kandi ivibra imeze neza tubabwire ko bategereje n'umutoza noneho uzaza atangirana n'imyitozo vuba cyane naho turamubatangariza rero reka tumwadutije iminota mike twarababwiye nta minota icumi nta kurenza iminota icumi reka dusoreza ikiganiro cyacu zari za ngingo z'ingenzi twagombaga kurara tubabwiye aha ni kuri Panda TV Rwanda.